稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别ikaze kuri mwese ngende Clement bajya mu nk'ibisanzwe kwizera Yesu TV turababereye cyane ubu tuvugana mutubona twabanyarukiriye ahantu mu ntara y'iburengerazuba mu karere ka Rubavu duhagaze ku itorero rya Betel ni ADPR Betel ariko rikaba ari itorero riri muri paroisse ADPR Gisenyi mu rurembo rwa Rubavu akaba ariho twakoreye uyu munsi ni igitaramo twaje gukurikirana ndetse n'inkuru za hano kugira ngo bereke ibyiza biri kubera hano kuri Betel. Hano kuri Betel nkora bwenge ndi Clement Bajyamahe. Ni igitaramo cyateguwe na Korali Betel. Korali Betel ni korali muzi cyane mumenyereye yanditse amateka. Ni korali ifite ibigwi biremereye haba no kuri YouTube kanda Korali Betel ya ADPR Gisenyi ugahita uyibona mu ndirimbo zitandukanye cyane zirimo zera za ndabona muzi za mana hari inzira imwe rukumbi ni nyinshi twavuga ni cyasha nyinshi cyane shimangi ni nyinshi cyane batubwiye igiterane kidasanzwe kirimo korali zitandukanye ni Betel ubwo yagiteguye itumiramo korali zo kuri itoro hano kuri rusengero mubona ni kuri ADPR Betel ku majengo akaba ariho igitaramo cyabereye tujye kukibereka ku cyakabaye kuri uyu munsi wa mbere aho bagitangiye neza yatumiyemo amakorali atandukanye ariko ihereye ku makorali rikorana nayo umurimo w'Imana cyane cyane twavuga nka korali Le Messager bakorana mu murimo w'itoro rya ADPR Betel korali kora rukundo nayo ni kuri itorero rya Betel korali tumaini nayo kuri itorero rya Betel ariko noho ikaba yaratumemo na korali yitwa Bethlehem korali Bethlehem nayo ni korali y'amateka urebye ni korali nkuru hano muri aka gace ka Gisenyi niyo korali nkuru Betel kazi kuri kije n'izindi nkuko kuko zagiye zigenda zivuka niko zigenda zikora umurimo w'Imana akaba ari korali yagiranye amateka akomeye na Bethlehem bakaba barateguye igitaramo kidasanzwe cyo gushima Imana ariko nkuko muragenda mubibona tujye kwibereka yatumemo n'umu pastor Theogene uzwi nk'inzahuke yari yazahaye ari umuntu wabaye mu bayibobo cyane yewe niyabwiriza muraza kubyirebera kuko byose twabere nka Kwizera Yesu TV tubashimire cyane murabizi ko Kwizera Yesu TV nubwo turukora hano i Kigali mu Rwanda ariko ikaba ifite icyicaro muri Leta Zunze za Amerika nkuko basanzwe bimenyereye icyicaro cyacu cya Kwizera Yesu TV kiri muri USA muri Leta Zunze za Amerika twagurukiye kuzajya tujya kuri tele tukabazanira ibyiza byo hirya no hino ni kuri Betel rero reka tugende tubereka nk'uko mubibona hano hose ni isitorero ni rusengero rwa Betel nk'uko murubona tujye kwereka uko byatangiye ku munsi wa mbere nayo nk'uko reka dukurikire ibyabaye kuri uyu munsi byose nk'uko byakabaye mbashimire cyane rero nahanye mukurikira ibyiza twagiye kubatarira kubashakira mu ntara y'iburengerazuba muri ADPR Gisenyi ururembo rwa Rubavu itorero rya ADPR Betel nayo nk'uko rero reka muhera amaso kandi muragira ibihe byiza cyane turabakunda turabishimiye mujye mwibuka gukora subscribe kandi turabakunda cyane ku buryo bwo kubundi nayo nk'uko twahabagire rero twagiye kuri tele twabihagurukiye mwikurikire rwose ko byakabaye tubahaye ikaze cyane
Yeah.
kabisa ndahamwe ndashika gako ufasha wako turabona ufashwe izina ry'iteka rya cyose reka tujye mu bari mwiza wo kwakirana twakire mushuko w'itorero ry'ibeteri yegere hino hanyuma adusuhuze narangiza kudusuhuza atwakire iteraniro ry'uyu munsi kare mushumba gusuhuza iteraniro
aliyekuwa nayo mjengo ni basi. Basi kisishiki chochote kwa corona virus. Kizalaye kila korosu. Kizalaye mali kila korosu kwasi mzee. Halima tutengezani kwa tumoka alinyesho mkaka kwa kishisi. Kichati mjengo mtamo imbegwe jitera ni ashifu kambo. Yewe, misirie. Kamuka. Kristo anakuwa kumeki. Aleluya. Aleluya. Kamuka. Namuke. Tukamuke. Kristo anakuwa. Sifa kwa Mungu. Aleluya. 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 Ulimkosi kwa aleluya kwa isemo kuko. Yeni Yesu umeho kukangu. Asumi kishito, asumika, izo mitika, imidoya, izume nizitumke zosigale kukonge. Kukifuni yazi. Weka kusale kukonge. Yesa shimu. Aliwa. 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 Nituwa pasi nyoshi teujene. Nituzendwe mkumuja tika lupa masi ya kima. Itori ya kampus. Kushimimani ya tuni nzeka wanda kani kazi mbulae maza uwe kazi mbulae unikosimua na tukake nizi na kande ya Yesu Kristo ya Yesu anima tukesekua ya tukwaki ya ne tukwaki ya ne rime kamili gata tu gata zani zani baba Nani wana kusha, hake nate, tarishi nye, kani tura lakunga. Kani mkume za mjole. Mkume za mjole mkume ya tukie, kwa chile kura kituwaini, mbeze na kwa mbete, aliko, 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 kwa kusha. Thank you.
Yeah.
Bye.
Yesu niwe shuti yacu.